Ndagucuhuje kandi nguhaye ikaze kuri wowe wahisemo kubana natwe. Nk'ibisanzwe, ikiganiro cyo nisobanukirwa, naho njye ukibategurira ndetse nkanakibagezaho ndi Kedrick. Mumenyereye ko tubagezaho ibiganiro bya siporo, gusa kuri uyu munsi mu nkundire siporo yacu tuyimurire mu irushanwa ryo gutwara imodoka. Ese niki tugiye kuganira mu marushanwa yo gutwara imodoka? Nta kindi tugiye kureba, ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'agahinda y'umugabo witwa Awan Din. Uyu ni Umurundi ndetse akaba yaranatwaye n'igikombe cyangwa se umudari wa shampiyona w'igihugu mu gusiganwa mu modoka. Ubu akaba yitabye Imana. Umwe rero mu bo baherukanaga kuganira akaba yatangaje ko uyu mugabo atararembye cyane, ariko nanone kuri uyu wa kane akaba yarafite randevu yo kujya mu bitaro i Bujumbura kubagwa. Uyu mugabo Dini yari umwe mu bapilote b'abanyamahanga bakina umukino wo gusiganwa mu modoka, ariko akaba yarazwi cyane mu Rwanda kuko yakundaga kwitabira amarushanwa menshi yabaga yabereye inaha mu Rwanda. Mu mwaka wa 2018, ubwo yakinaga na Bigirimana Christophe, begukanye shampiyona y'u Rwanda y'uyu mukino, nubwo bari babaye aba kabiri. Mu mwaka wa 2024 yitabiriye isiganwa ryo mu Rwanda ryo twita Rwanda Mountain Gorilla Rally, ariko akinira ku byangombwa bya Uganda. Ngayo nguko, Nyagasani adukunze kumurusha, aruhukire mu mahoro, kandi inshuti n'imiryango mukomeze kwihangana. Bityo umuntu nyine yagakwiye kuba abaho mu buzima bwo kwihangana, kubabara ndetse no gufasha. Nibyo mbifurije nk'abantu mwe. Isi ntabwo isakaye, isi ntabwo ari ikintu umuntu yakishingikirizaho, kandi ubuzima nabwo ni nk'igi, buriya rigucitse uhita ukuraho rwose. Ni uku nguku isi iteye, ntabwo twaje ngo tuzayirambeho cyangwa se ngo tuzayimaraho igihe. Nuko nta kundi, Nyagasani amwakire mube. Mwakoze kubana nanjye, ndabashimiye. Niba utarakanda subscribe, wibuka gukanda subscribe. Ciao ciao, ibiganiro byo nakagaruka.